inkomoko y'izina Mutara wa gatatu Rudahigwa. Mutara wa gatatu Rudahigwa yavutse mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na cumi na rimwe ahitwa I Nyanza. Kuri se witwaga Yuhi wa gatanu Musinga ndetse na nyina Radegonda Nyiramavugo wa gatatu Kankazi. Yari mu bwoko bw'Abanyiginya agashakana na Rosalia Gicanda, akaba yari we mugore wenyine yashatse. Rudahigwa yimye ingoma mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itatu na rimwe asimbuye se wari umaze gutanga. Byari ngombwa ko yitwa Cyilima wa gatatu Rudahigwa, ariko kubera kutamenya kw'abakoroni b'Ababiligi byabaye ngombwa ko yitwa Mutara wa gatatu Rudahigwa. Umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yakomeje kugirana ubucuti n'abakoroni b'Ababiligi kugeza ubwo abashije ndetse anategekwa no kubatizwa, kuko byari byoroshye kandi abikora neza nk'uko byifuzwaga. Byabaye byiza kurushaho ubwo yavugaga ko u Rwanda arutuye Kristo Umwami, umwami basumba bose. Byabaye nk'ibitunguranye ku bakoroni, kuko byari byoroshye kwinjira mu Banyarwanda, by'umwihariko kuko ba Abanyarwanda bubahaga umwami wabo. Ubucuti bwarakomeje kugeza ubwo Rudahigwa atumiwe mu gihugu cy'Ububiligi n'umwami w'Ububiligi Louis Leopold. Rudahigwa yakiriwe neza mu gihugu cy'Ububiligi, umurwa mukuru Bruxelles. Nyuma gato umubano warakomeje, gusa uko agenda ubana n'umuntu ni kurushaho kugenda umenya amanyanga ye cyangwa se umenya uburyarya bwe. Abanyarwanda bivuga neza ngo nta muzindutsi wa kare watashye ku mutima w'undi. Nibyo koko, nawe ari kumenya ibyo abakoroni bari baje bazaniye Abanyarwanda. Byarakomeje ariko abakoroni baza kubona ko umwami w'umuhanga atangiye kugenda bavumbura ku byo bifuzaga byo gusenya ubumwe n'ubuhahirane bw'Abanyarwanda. Batangiye kumunaniza ndetse we agakomeza kubereka ko atakibashyigikiye. Niko gutegura impande zose z'igihugu gushaka abigomeka ku bwami cyangwa ubuyobozi bwa Rudahigwa, ariko biranga bibi by'ubusa. Baje kubura umutego mutindi wo guhuhura umwami. Byaje gushyirwa mu bikorwa ahaganwa kw'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itanu, itariki itazibagirana mu maso y'Abanyarwanda, itariki makumyabiri n'eshanu Nyakanga umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itanu n'icyenda. Byabaye impamo koko, Abanyarwanda batakaza umubyeyi, umwami w'umuhanga, umwami w'intwara, dore ko ubu ari no mu cyiciro cya kabiri cy'intwari z'u Rwanda. Ibigwi byamuranze ndetse n'umurava bikubiye mu gukundira abaturage be, ntawabivuga ngo abirondore. Ni umwami koko, yarashoboye kandi azahora ashoboye. Rudahigwa ibihe bye bya nyuma naho byaje kurangirira ubwo yari amaze gutangira mu gihugu cy'u Burundi ahitwa Usumbura, ku mutego abakoroni bari barateguye kugira ngo bamukure mu maso y'Abanyarwanda ndetse babone inzira nziza yo gusenya Abanyarwanda babazanamo amacakubiri. Rudahigwa yaje gusimburwa na murumuna we Kigeli wa gatanu Ndahindurwa, kuko atari yarigeze abyara. Mwakoze gukurikirana ikiganiro Inkomoko kuri uyu munsi. Ikiganiro Inkomoko nakagaruka. Kuwifuza kudusangiza ubutumwa bwabo, mwakoresha imbuga nkoranyambaga mubona muri screen zanyu. Murakoze. Ikiganiro mwateguriwe mukigezweho nanjye Ishimwe Crispin.